Rwanda Day. Rwanda Day. Rwanda Day. Rwanda Day. Rwanda Day mbere na mbere nuko ari ijambo ry'icyongereza ariko ubundi icyo bishatse kuvuga ni nk'umunsi w'u Rwanda ni nk'umunsi w'abanyarwanda ari ukitwa Rwanda Day kubera kuba wabereye ku butaka butari bw'u Rwanda ni amahirwe yo kugira ngo tubashe kubonana u Rwanda rwacu rwafungura amarembo rukajya mu bihugu ibihugu byaturushije gutera intambwe mu iterambere non là tout carré vite tu carré va y être encore quand ngo nazitera mbere byacu byihute dufasha guhura n'abacuruzi bagenzi bacu b'ibihugu bitandukanye ku isi kugira ngo babashe kuganira babe update ku biri kubera mu gihugu ndetse banungurana ibitekerezo no kubumenyi bafite cyangwa bakuye hari hanze batuye ivuze byinshi ubwa cyambere nuko hahura abantu benshi abanyarwanda b'ingeri zose baturutse ahantu henshi yatandukanye baba bishimiye guhura kare umwanya mbona nyakubahwa perezida wa repubulika yahisemo kugira ngo yegere abaturage abasange aho bari mu mahanga kuko mu mahanga habayo abanyarwanda banyuranye bari mu kazi bari mu mashuri bari mu mirimo itanyuranye hirya no hino mu bigo no mu miryango mpuzamahanga ndetse hariyo n'impunzi z'abanyarwanda nazo zikeneye kugira ngo zimenye ubutumwa bwiza bw'u Rwanda hanyuma zishobore kuba zanataka kuza gufatanya n'abandi barasabana bakaganira ku byo igihugu kigezeho bakaganira ku mateka y'igihugu ndetse n'aho igihugu gishaka kuzagera bakaganira ku muco w'igihugu akaba n'umwanya ku bashoramari b'abanyarwanda wo kujya guhura n'abandi bashoramari bagenzi babo bari mu mahanga kugira ngo barebe amahirwe ahari yo kugemurayo ibyo bacuruza ariko haboneke n'umwanya wo gusobanurira abashoramari b'abanyamahanga ibyiza u Rwanda rufite n'amahirwe u Rwanda rufite kugira ngo bashobore kuza gushora imari mu gihugu cyacu mu rubuga nyakubahwa perezida wa repubulika y'igihugu cyacu yadufunguriye kugira ngo tubashe guhura abacuruzi bo mu Rwanda cyangwa abikorera mu Rwanda bahure n'abikorera bahariya muri ibi bihugu bikomeye none tubashe kuganira hari ibyo tujya dukoreye tugeze byita business to business dufite inganda duhura nazo dufite abacuruzi bamaze gutera imbere kuturusha tugana nabo tukamenya tukabavanaho ubwenge iyo tubavanyeho ubwenge batwara mu nganda zabo tukavanamo ibintu tukabizana ku isoko ryacu hano mu Rwanda na East Africa ni umwanya wo kugaragaza isura nyayo y'u Rwanda aho mu mahanga abanyarwanda bakora umwanya wo gutanga ibitekerezo byabo ariko na nyakubahwa perezida wa repubulika akabagezaho gahunda n'icyerekezo igihugu kiganamo anabereka uruhare rwabo mu gutuma izo gahunda zose zigerwaho njyewe iyo bavuze Rwanda Day numva yuko ari umunsi udasanzwe uhuza abanyarwanda bo mu gihugu ndetse n'abo hanze by'umwihariko abo hanze bakagira amahirwe yo kubonana n'umukuru wacu umukuru w'igihugu ariko ni n'umwanya wa rutruvaye abantu barahura batari baherukanye b'abanyarwanda abanyarwanda baratatanye cyane bitewe n'amateka yacu hari abagiye bava mu gihugu mu bihe bitandukanye ku buryo harimo ku mpamvu zitandukanye abari bageze aho batiyumva mu Rwanda basigaye bibonamo abanyamahanga ni umwanya mwiza w'abanyarwanda guhura perezida wa repubulika guhura n'abanyarwanda akabasobanurira gahunda ariko noneho n'abandi b'impunzi cyangwa se abandi badafite n'amakuru babonera umwanya wo kuyaganiraho na bagenzi babo bavuye mu Rwanda ndetse n'abandi bari muri ibyo bihugu hari n'igihe batarinigeze bahura kuri uwo munsi bakaba bahujwe n'umukuru w'igihugu bakamenyana hanyuma kuva kuri uwo munsi hatangira kuba connections hari ibiganiro bihabera buri wese bituma ajya ku murongo umwe n'abandi yarafashije ku giti cyanjye no kwagura ubwanjye kwiyagura nkumva mu bwanjye ndumva nigira icyizere
kwivugana n'abantu rimwe na batatu tuvugana n'abantu bafite za miliyari y'amadolari icyo gihe nawe yigira icyizere kumva ko urimo kudiringa urimo kuvugana n'umuntu w'umucuruzi ko gukomeye mu rwego rw'isi ikintu cyo cy'ubunyarwanda no kwiyumvamo igihugu no kugikunda cyagiye kizamuka uko imyaka yagiye ishira guhera Rwanda Day yatangira kujya ibaho n'umwihariko w'u Rwanda kuko mu makuru dushaka ntabwo ndabona ahantu bafite nabo ibihugu byabo byagize umunsi mukuru nk'uwo ngubu abanyarwanda baba bahuriyemo